Shema Fabrice mu tsinzu ni mukino mu kipe mwahoze muyobora ni tsinzi mu tsinzi kipe ya Kivu Sport kimwe kubusa no mukino munavuye muri VCL bigendanye nibyo twumvishe byo hanze bisa nkaho hari byo muhaya abakinya motivation twese tamenye Yes yo wahuze uyobora cyangwa uri hafi kipe umunsi kuwundi uyu munsi ukaba uza gusupportinga nabandi aho cyane cyane ubahana muhara uko nishingano nazo mfite hari ukuntu abakinnyi baba motive mu buryo butandukanye ariko naba ari motivation abantu benshi batekereza prime gusa kuko mbere ya prime urayikorera so ari gukora ari kubashimira ko tugize amanota atatu tuvuye mu mutuku ubwo twari turi hasi cyane rwose mu myanya 15 ariko nabo birangiriye hano tugomba kurwana amakipe ari imbere yacu hafi atandatu aturusha amanota abiri yes amanota hafi abiri ni imbaraga tugomba gushyiraho kugira ngo tugere aho tugomba kugera cyane cyane yuko dufite igikombe cy'amahoro tuzakina retour kwa gatatu naho ngaho navuga ko ruzingi kugira ngo AS Kigali garuke igaragaze ko ari ikipe ikomeye ari shampiyona igomba kugera aho tugatwara yingi navuga ko turimo guhatana kugira ngo tutaba mu banyuma byibuze tuzamuka urwego ariko bini ngombwa cyane cyane yuko abakinnyi bigaragara ko muri kumwe staff technique yose ndetse na coach ko mubaha support ikwiriye niko buri muntu wese agakuze cyangwa se mukunzi wa AS Kigali yagakuze nibyo ndimo gukora Bon, nicyo navuze motivation ni igihembo. Kuko icya mbere nabari cyo gushira imbere mu mukino wacu. Icya mbere ni ugutsinda, yego APRA yaradutsinze matchale. Akwita idutsinda itaturusha cyane. Ago no mupira nyine rezi turayemera. So dufite amahirwe yandi. Igitego kimwe kukigombora ndetse no gutsinda ibindi birashoboka. No gukora cyane dufite iminsi navuga ibiri yo kwitegura kuko harimo na weekend. So no kubegera. Mukabereka ko niba uyu munsi batinze Kiyovu niki bazamuraho kurusha kugira ngo na APR tuzagera aho tuyitsinde. So ni amarushanwa nuko bigenda wifuze ekipe yawe ko yatsinda kandi nibyo tugiye gukoraho kugira ngo intsinzi izaboneke muri match retour na APR ndetse tunakomeze gukina championnat tuzamuka bibuze turenga imyanya yo hasi kuko akenshi nabariho mu myaka inishize nabariho twabarizagwa uyu munsi turiyo yego ari byabaye nabo tubisubiramo ariko turacyafite n'amahirwe yo kongera kuzamuka so imbaraga naho ngaho tugiye kuzishira hanyuma kuri icyo twahereho twajya mu munakure hurujejo mwareguye ku mwanya wo kuba president wa Izo Kigali nyuma muza kugaruka twajya ngo mukuru hurujejo ubu nyine muri iki muri Izo Kigali aravuga ati president wagarutse uhuri kipi hafi nizo motivation zose umuntu yaguye titre muri Izo Kigali ngo sinzi ko nakwita ko ari titre wahoze ari president bahita jean umwita president wacyuye igihe so ariko ntabwo tuza kuyobora ikipe kuko ari akazi tuyobora ikipe kuko turi abanyamuryango uyu munsi naba ari njyewe witwa president wa AS Kigali ariko nahoze ndi president wa AS Kigali so mfite uburyo nafasha natanga se moral uko bishoboka ndetse n'undi muntu wese umukunzi wacu cyangwa se umumemba wacu wa AS Kigali yarabikora maybe navuga ko yari akarusho kuko yo babanye n'abantu imyaka inirenga ubayobora kandi mutwara ibikombe ariyo bakwifuriza kugaruka so ariko muri iki gihe nababwira ko nzabafasha uburyo nshoboye kuko gufata izo responsabilite navuga ko zishoboye ariko bitewe n'akandi kazi kenshi mfite mfatanya n'abandi kugira ngo tuyobore
ni Shema Fabrice waguze muri Kigali irahungabana ndetse ngo mabigaro kugaho yenda no kumanuka koko yigeze no kujya ku rutonde rwa championnat ari ya nyuma ni Shema Fabrice wagarutse ekipe yongera kugira ubuzima ndetse n'uyu munsi ifite ikizere cyo kuba yatwa igikombe cy'amahoro ibanga nirihe niki kiri nyuma y'ibyo bon akenshi nabona avuga ko ari ibanga rikomeye umuntu yakoresha ekipe zose ku isi aho ziba na ekipe yabaho idafite gukorana n'ubuyobozi hafi icyo ni cyambere ubuyobozi tuvuga n'ubuyobozi bwumva n'ubuyobozi bwifuza impinduka n'ubuyobozi bwifuza insinzi nge barabize tukorana nabo cyangwa twakoranye nabo igihe kirekire nabo nemera gutsindwa nabone birangora kubyakira ahubwo mbabwira ati hasabwa iki kugira ngo umutsinde so niba ari mikoro niba ari ikindi buryo bwa motivation bushoboka wemera kuba kujyamo ideni kurushoko bo bari kujyamo njyewe ideni ryanjye riroroshe kugira ngo ujye mu ideni cyangwa se nk'ujye mu ideni ni ukutsinda nutsindwa ni wowe ugiye mu ideni so biterwa n'uko uganira n'abantu uragenda ukabereka ko byose bishoboka kuko niba waje guhitamo gukina umupira w'amaguru naba ari uko waje kubikora hari akandi kazi usize inyuma nibo bigutunze niba ari byo bigutunze ubikore neza ushyemo imbaraga zawe njyamo n'uburyo bwa motivation no kuganira n'abantu imyaka ine twabanye nabo ari abo twa nkiza nk'umuyobozi wa Kigali navuga nka Kapiteni Bishira, Jijia, bayubu bari barimo bakora muri staff bazi ukuntu twagiye dutwara ibikombe kandi atari uko dufite amazina akomeye twaje kwiyubaka inyumba tugira ikipe ikomeye tuzana amazina akomeye ndetse turanatinda n'amakipe amwe yaradutinyaga hano hanze so nibyo dushaka kugarura rero bizafata umwanya ariko byibuze uyu mwaka tugomba kurangiza tutari mu banyuma muri championnat icyo nicyo tuyemeje kandi n'igikombe cy'amahoro turacyarimo turacyarukirwanirira.